Igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, igice cya mbere. Ezekiyeli yerekwa icyubahiro cy'Imana n'ibizima bine. Mu mwaka wa 30 mu kwezi kwa kane, ku munsi wa gatanu w'uko kwezi, nari mu mbohe ku mugezi Kebari. Ijuru rirakinguka, maze mbona ibyo neretswe n'Imana. Ku munsi wa gatanu w'ukwezi, hari mu mwaka wa gatanu, umwami Yehoyakini ajyanywe ari imbohe. Ijambo ry'Uwiteka ryeruriye ku mutambyi Ezekiyeli mwene Buzi, ari mu gihugu cy'Abakaludaya ku mugezi wa Kebari. Aho niho ukuboko k'Uwiteka kwamujeho. Maze ngiye kubona mbona umuyaga w'ishuheri uje uturutse ikasikazi. Igicu cya rukokoma gishibagura umuriro gikikijwe n'umucyo w'itangaza, kandi hagati y'uwo muriro haturukaga ibara nk'iry'umuringa ukubye. Muri wo hagati haturutsemo ishusho y'ibizima bine, kandi uku niko byasaga. Byari bifite ishusho y'umuntu, kandi buri kimwe cyari gifite mu maso hane. Buri kimwe cyari gifite n'amababa ane, kandi ibirenge byabyo byari birambije. Mu bworo bw'ibirenge byabyo hari hameze nko mu rwara rw'inyana, kandi byarabagiranaga nk'umuringa ukubye. Kandi byari bifite amaboko y'umuntu munsi y'amababa yabyo, mu mpande zabyo uko ari enye. Uko ari bine niko byari bifite mu maso habyo n'amababa yabyo. Amababa yabyo rimwe ryari rifatanye n'irindi, ntabwo byahindukiraga bigenda, byose byagendaga umujya umwe. Mu maso habyo uko hasaga byari bifite nko mu maso h'umuntu, kandi byose uko ari bine bifite nko mu maso h'intare mu ruhande rw'iburyo, kandi uko ari bine byari bifite nko mu maso h'inka mu ruhande rw'ibumoso, kandi uko ari bine byari bifite nko mu maso h'igisiga. Kandi mu maso habyo n'amababa yabyo hejuru byari bitandukanye. Amababa abiri ya buri kimwe yahuraga n'ay'ibindi, kandi abiri agatwikira imibiri yabyo, kandi byose byagendaga umujyo umwe. Aho umwuka werekeraga niho byajyaga, ntabwo byakebukaga bigenda. Uko ishusho y'ibizima yari imeze byasaga n'amakara y'umuriro waka nk'uko inkongi zisa. Umuriro wagurumaniraga hirya no hino hagati y'ibizima. Uwo muriro warakaga cyane, kandi muri uwo muriro havagamo umurabyo. Ibyo bizima byarirukaga bigakimirana nk'umurabyo urabye. Nuko nitegereje ibyo bizima, mbona uruziga rumwe ruri ku isi iruhande rw'ibyo bizima, imbere yo mu maso habyo uko ari bine. Inziga n'imibarizwe yazo uko zari zimeze zasaga n'ibara rya tarushishi, kandi zose uko ari enye zarasaga. Uko zari zimeze n'imibarizwe yazo byasaga nk'aho uruziga rumwe runyura mu rundi ruziga. Iyo zagendaga zerekeye mu mpande zazo enye, ntabwo zateshukaga inzira zigenda. Amagurudumu yazo yageraga hejuru bigatera ubwoba, kandi zose uko ari enye amagurudumu yazo yari yuzuwemo n'amaso. Kandi ibizima iyo byagendaga, inziga nazo zagendaga iruhande rwabyo. Kandi iyo ibizima byazamurwaga bikuwe ku isi, n'inziga zarazamurwaga. Aho umwuka werekeraga hose niho byajyaga, kandi niho umwuka yashakaga kujya. Inziga zikaba ariho zizamurirwa iruhande rwabyo, kuko umwuka w'ikizima cyose wari mu nziga. Iyo byagendaga nazo zaragendaga, byahagarara zigahagarara. Kandi iyo byazamurwaga bikuwe mu isi, inziga nazo zazamurirwaga iruhande rwabyo, kuko umwuka w'ikizima cyose wari mu nziga. Hejuru y'umutwe w'ikizima hari ikimeze nk'ijuru, gisa n'ibirahuri biteye ubwoba, bibambye hejuru y'imitwe yabyo. Munsi y'iryo juru amababa yabyo yari yarambuye rimwe ryerekeye irindi. Buri kimwe cyari gifite abiri atwikiriye uruhande rumwe, kandi buri kimwe gifite abiri atwikiriye urundi ruhande ku mibiri yabyo. Kandi ubwo byagendaga numvaga guhorera kw'amababa yabyo ari nko guhorera kw'amazi menshi, nk'ijwi ry'ishobora byose, urusaku rw'ikiriri rumeze nk'urusaku rw'ingabo. Iyo byahagararaga byabumbaga amababa yabyo, kandi hejuru y'ikirere cyari hejuru y'imitwe yabyo hari ijwi. Nuko byahagarara bikabumba amababa yabyo,
kandi hejuru y'ikirere cyari hejuru y'imitwe yabyo hari igisa n'intebe y'ubwami isa n'ibuye rya safiro, kandi hejuru y'iyo ntebe y'ubwami hariho igisa n'umuntu. Uhereye ku rukenyerero rwacyo ukerekeza haruguru, mbona hafite ibara nk'iry'umuringa ukubye, umuringa ukizingurije ku mubiri wacyo. Kandi uhereye mu rukenyerero ugasubiza hepfo, nabonye hasa n'umuriro, no mu mpande zacyo harabagirana. Uko umukororombya uba ku gicu ku munsi w'imvura uba umeze, niko kurabagirana kwari kugigose kwasaga. Ibyo byari igishushanyo cy'ubwiza bw'Uwiteka. Nuko mbibonye ngwa nubamye, maze numva ijwi ry'uvuga. Ezekiyeli ibice bibiri. Ezekiyeli atumwa ku Bisiraheli b'abagome. Maze arambwira ati, mwana w'umuntu, byuka uhagarare mvugane nawe. Akivugana nanjye umwuka anyinjiramo, anshingisha ibirenge byanjye, maze numva uwavuganaga nanjye arambwira ati, mwana w'umuntu, ngutumye ku Bisiraheli no ku mahanga yansuzuguye akangomera. Bona ba sekuruza bancumuyeho kugeza n'uyu munsi. Abana babo ni abashizi b'isoni b'imitima inangiwe. Nibo ngutumyeho, maze uzababwire uti, uku niko Umwami Uwiteka avuga. Nabo nubwo bazumva, naho batakumva, kuko ari inzu y'abagome. Ariko rero bazamenya ko umuhanuzi yari abarimo. Kandi nawe mwana w'umuntu we kubatinya. Ntutinye n'amagambo yabo, nubwo uri mu mifatangwe no mu mahwa, ukaba utuye muri Sikorupiyo. We gutinya amagambo yabo, ntushishwe n'igitsure cyabo, nubwo ari inzu y'abagome. Maze uzababwira amagambo yanjye, nubwo bazumva naho batakumva, kuko ari abagome bikabije. Ariko weho mwana w'umuntu, umva icyo nkubwira. We kuba umugome nk'iyo nzu y'abagome. Wumbura akanwa kawe, maze icyo nguha ukirye. Nuko ndebye mbona ukuboko kunyerekeyeho, maze mbona gufite umuzingo w'igitabo. Akibumburira imbere yanjye, kandi cyari cyanditswemo imbere n'inyuma, cyanditswemo amaganya n'umuborogo n'ibyago. Ezekiyeli ibice bitatu. Imana imwihanangiriza kuburira abantu. Maze arambwira ati, mwana w'umuntu, icyo ubonye ukirye, urye uwo muzingo, maze ugende ubwire inzu ya Isiraheli. Nuko mbumbura akanwa angaburira uwo muzingo. Arambwira ati, mwana w'umuntu, haza inda yawe n'amara yawe uyuzuzemo uyu muzingo nguhaye. Nuko mpera ko ndawurya, mu kanwa ndyohera nk'ubuki. Maze arambwira ati, mwana w'umuntu, genda ujye kuba inzu ya Isiraheli ubabwire amagambo yanjye, kuko nta gutumye ku bantu b'ururimi rutamenyekana cyangwa rurushya, ahubwo ngutumye kuba inzu ya Isiraheli. Si ku moko menshi avuga ururimi rutamenyekana cyangwa ururimi rurushya, abo mutumvikana. Ni ukuri yaba naragutumye kuri ba bandi baba barakumviye, ariko ab'inzu ya Isiraheli ntibazakumvira, kuko nanjye banga kunyumvira. Kuko ab'inzu ya Isiraheli bose bazinze umunya, kandi binangiye umutima. Dore ngiye gutuma mu maso hawe hakomera, hagahangara mu maso habo, n'uruhanga rwawe nduhaye gukomera, ngo ruhangare impanga zabo. Uruhanga rwawe naruhaye gukomera nk'intosho rurusha isarabwayi. We kubatinya ngo ushishwe n'igitsure cyabo, nubwo ari inzu y'abagome. Maze arongera arambwira ati, mwana w'umuntu, amagambo yanjye yose ngiye kukubwira uyakire mu mutima wawe, kandi uyumvishe amatwi yawe. Maze ugende usange abo mu bwoko bwawe bajyanywe ari imbohe, uvugane nabo ubabwire uti, uku niko Umwami Uwiteka avuze, nubwo babyumva naho batabyumva. Maze umwuka aranterura, numva ijwi rihorera cyane riturutse inyuma rivuga riti, ubwiza bw'Uwiteka buherwe umugisha mu buturo bwe. Kandi numva amababa y'ibizima ahorera, uko yakubitanaga n'umuhindo w'inziga zari iruhande rwabyo, ndetse n'ikiriri cy'urusaku rwinshi. Nuko umwuka aranterura aranjyana, ngenda ncaririwe ndakaye cyane, ariko ukuboko kw'Uwiteka kwari kunkomeje. Maze nsanga bajyanywe ari imbohe i Terabibu, bari batuye ku mugezi Kebari. Nicara aho bari
batuye mpamara iminsi 7 numiwe nicaye hagati yabo. Uwiteka agira Ezekiyeli umurinzi. Nuko iminsi 7 ishize, ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, nakugize umurinzi w'inzu ya Isiraheli. Nuko wumva ijambo ryo mu kanwa kanjye, ubumvishe ibyo mbaburira. Nimbwira umunyabyaha nti gupfa ko uzapfa, nawe ntumuburire, cyangwa ngo uvugane n'umunyabyaha umwihanangirize kuva mu nzira ye mbi ngo ukize ubugingo bwe, uwo munyabyaha azapfira mu byaha bye, ariko ni wowe nzabaza amaraso ye. Ariko nuburira umunyabyaha ntave mu byaha bye cyangwa mu nzira ye mbi, azapfira mu byaha bye, ariko weho uzaba ukijije ubugingo bwawe. Kandi umukiranutsi nareka gukiranuka kwe agakora ibyo gukiranirwa, nzashyira igisitaza imbere ye, kandi azapfa, kuko utamuburiye azapfira mu cyaha cye, kandi imirimo ye yo gukiranuka yakoze ntizibuka ukundi, ariko ni wowe nzabaza amaraso ye. Ariko nuburira umukiranutsi kugira ngo adakora icyaha, nawe ntakore icyaha, ni ukuri azabaho, kuko yemeye kuburirwa, kandi nawe uzaba urokoye ubugingo bwawe. Aho niho ukuboko k'Uwiteka kwanziyeho, maze arambwira ati, haguruka ujye mu kibaya, niho ndi buvuganire nawe. Mperako ndahaguruka njya mu kibaya, maze mbona ubwiza bw'Uwiteka buhari bumeze nk'ubwiza naboneye ku mugezi Kebari, maze ngwa nubamye. Umwuka anyinjiramo anshingisha ibirenge byanjye, maze avugana nanjye arambwira ati, genda wikingiranire mu nzu yawe. Ariko rero mwana w'umuntu, dore bazagushyiraho iminyururu bayikuboheshe, kandi ntuzabasha gusohoka ngo ujye muri bo. Nzatuma ururimi rwawe rufatana n'urusenge rw'akanwa kawe, maze ubikiragiwe kubabera imbuzi, kuko abo ari inzu y'abagome. Ariko igihe nzavugana nawe, nzabumbura akanwa kawe, nawe uzababwira uti, uku ni ko umwami Uwiteka avuga ngo, ushaka kumva niyumve, kandi udashaka kumva ntarorere, kuko ari inzu y'abagome, kuko abo ari inzu y'abagome. Imana ibahe umugisha. Tuzakomeza ejo dusoma duhereye ku bice 4.